Ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kuwundi nimwe mukunda makanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ne 3D TV Rwanda yewe nitwa Romeo Janvier ni kumwe na se mwiza onika Suez nixi hambaga katarako katavugari insoro sashimwe financial project pizi sombrero yo boy yo dane kemisa samboy kubu kubu service jean basumba sumba boy ubwire ntirikeri ya mbere mu Rwanda yitwa Service Jean yemwe no Rwanda rwa Nopa Limited ni centre ya byanga mu karere ka Musanze kuri 0 7 8 7 2 2 3 3 7 ufite ikoti rya ryanduye intebe zanduye na tapi ni Elite Cleaners korera mu karere ka Musanze kari simbi kindi kandi impereza di ni sana energy drink ubu ndakubwiza ukora kanyabugabo kanje kari kageze kuri zero kaje gusubira ku gihumbi kanzabona kanyabugabo Ari ushaka kwirangura duduhamagara ya nimero Romeo 0 7 8 12 13 44 ubundi sana energy drink kugeraho kugihe ni mu gitondo mu rukerera turi inyamata ni mu rukiko kuri kiko rwibanze rwa nyamata aho twaje mu rubanza by'umwariko kuburana mu kumisi 33 y'agateganyo yo witwa rurangirwa Wilson uzwi nka Salongo ni gitondo wazindukiye aha ngaha mudu mbere na mbere rimeze gute kugeza ubwo mbonye image yabagoye abo nabonye image yatugoye ariko nabonye ibyo nahoze nifuza abari eh ndo rufite category B ni day one yaratwaye nuza yuto yo nisuje kinga manura eh ni day one Nukufangu nageza nga kisa isa moya Nota minungu eni tanda tu Nukufangu nageza nga mungu wanje Gaposho changa semu kunze rike Kwa jeza nga dusanga Wajima makuruba hajezi wangina wabigeba hazindu chie First of all Ujeza nga kuruchiko Rugibanze rugwanya mata Nuruchiko rugubat seneza Na kunze tuwariteza honu ni hona zairi nguari Munda handi hanu tujia uga sanga Tuwariteza honi noya Nago ziriku kurugwego rw'iterambere ariko urabona aha ngaha kuri kiko rw'ibanze rwa Nyamata ko ibintu byose ari munange situation nasanze abakozi barurangirwa biri sone cyangwa Salongo basanzwe bakora kuri kara kabareke akekana manager naha mubonye ikindi asanze pasta kuri de nchutiye cyane bavukana mwamamaza hanyuma Salongo we cyangwa se susuko samuhaye kibanza ruko cyubaka bikamunanira ngo kucyubaka byarahanze amaturo yarabuze neza neza samira ko none tudutekereza ko nitugura ibibanza cyangwa twubaka direct mu mwaka umwe ngaho rero abari kundi babone gufata ka breakfast mu muretse gatoya abari gusonga ubwo bugare mu muretse ubushake bushirire ubwo murabibazwa nyuma ku isaha y'isambiri n'iminota 7 nibwo imodoka ya RIB herekejwe n'imodoka ya Rwanda National Police yageza ngaha rwose tarabafande bese darabakobwa beza rwose ubona ko ubundi Rwanda National Police yacu na RDF ni sawa wabonye ko se 20% by'igisirikare cy'u Rwanda ari igitsina gore turi mu bihugu bya mbere ku isi bifite abakobwa benshi mu nzego z'umutekano twe dushimira umusaza wacu dadi I'm so proud of that ikiza rero imodoka ya ribu urabona amabuno y'imodoka yagiye ego izinjizamo hari yagurutse mu muryango uriya muryango wo hino babona bagaposho kamera bazi kubise mu muryango mu shoferi najya no babari umufande utwara imodoka ribu aravuga ati kanze nkwereke sha cyo kugize ngo mura kamera aragiye itereka mu gikuta abantu barasohoka ya bintu yatuma inkuru yayibara nabi nakawe nako twapfuse so nukuvuga ngo ubwo byagenze imodoka yari yaparitse hariya bafungura umuryango wa mbere mu gufungura umuryango biba ngombwa ko badasohora abangaba baregwa cyangwa se bakekwa ibyo bya runaka mwabonye ko ari na benshi cyane barongera bakubitira ngufuri wayibonye n'ingufuri ya yindi iriye uyifungishije n'inzu yawe n'igisambo niyo cyaza naside kikamenaho ntiyapfa barongera barayifunga arapagisubiza imbere akubita amabuno hari mu rukuta ubundi abantu basohokamo rurangirwa biri sonde cyangwa se Salongo muri kumubona asohoka mu gusohoka binjiye yajamba ishati nziza sinzi Salongo mbonye ari umustari uza kuburana atabikajije ndavuga iby'imyambarire ukabandi baba baherwa bagwiza tunga
baza ubona bafite amakoti banigije amakaruvate ariko abanye ko Salongo yaje mu buryo busanzwe buri simple uvuga rwose umuntu umugwiza atunga ufite abantu za etage na za range rova n'ama vewiti n'ubundi kwirirwa yigora mu myambaro n'undi tuzi ko afite amafaranga hapioni kandi ugomba kubiprovinga reka nsome wo shaba mfrawo yewe njake kote na costume na costume agari costume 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 akira somo uvuge neza eh soma kuri sana sha ngayivuge costume urcho kwisa yisata none 538 tariki enye z'ukwa 12/2024 nibwo inkuru yabaye kimomo kuyitwa rurangirwa rusano ya afunzwe ariko twebwe abatasi twakoze inkuru mbere y'iminsi ne rwego rw'ubugenza cyari burwa rw'ubugenza cyane ko prita mumbabarire ndetse na libo rwemeje ko kwa 31 rw'ubugenza cyane rwo libo ntabana ngo rukoze kwasabwa no kuvuga ngo ndaryamye ntinzi eh wihangane yavuga ibyo arurimo eh oya ko wihaye kunywa ngo kofira ngo nigeze umusirimo okay wewe ndiye nasinziriye ugemeje ko tariki 13 nimwe kwakira rwataye muri yombi rurangirwa biri sona menyekanye nka Salongo witaga umupfumu ibya Salongo akurikiranweho birimo kwesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano kwitura urwego rw'umwuga impamyabushobozi impamyabumenyi cyangwa ubushobozi buhabwa umuntu wujuje ibyangombwa cy'icyakigeza ndonke umuvugizi icyo gihe urwego rw'ubugenza cyaribu ariwe bwana Dr. Murangira Bitseri yabwiye abanyamakuru cyane cyane ikinyamakuru igenda cyanditse bwa mbere ko uyu mugabo yataye muri yombi nyuma y'iperereza ryari rimaze iminsi rimukorwaho rishingiye kubirega abantu bamurega kigera buza tera fashwe nyuma y'iperereza yaramaze iminsi akorwaho yaregwaga n'abantu batandukanye kwagendaga barya ibiceri n'ibiki byose byo bitandukanye reka twinjiye mu nkuru uyu rurangirwa biri sonye cyangwa se Salongo ubundi inkuru mbere na mbere yaje ihamya abantu bagize amakinga ko ashobora gufungwa bwa mbere murabyibuka tujya gutaha ubukwe bwe turuhanga kimisagara kimisagara se kurwa usengero muri sare ya kiza katolika ngaya kimisagara so bwabereye se abantu babonye ukuntu ubukwe bwari bumeze abantu banyweraga ubuntu mu cyumweru barya hari n'abandi hari nk'abakobwa babiri bakoraga kuri cha nimwe bamaze iminsi itatu murugi wese kwa Salongo kukabari yari yatanze ubunani bwo kunywa no kurya ubwasisi icyo gihe n'umukozi w'Imana ntavuze izina yari isanzuye icyo gihe abantu baravuze ati amafaranga ava he angana gutya abonye imodoka zari kuza zari zingana zari nyinshi amahama n'ibiki baravuga bati njyamajya akunda amafaranga ashobora kuba avantu tutamenya abantu niko gutangira kumurega bavuga bati twamuhaye amafaranga yacu kugira ngo atuvuze adukorere ibitangaza pfumurire ibirangira bipfuye hari nk'umugore nzi wanga ku ruyenzi wambwiye ati miliyoni 2 naraziriwe ndamubwira ni ihangane ijya kuvuga agashapure ka Rosari cyangwa se iwa bari bwa Bikira Mariya ashobora kuzagaruka Bikira bavuga eh bari bwa Bikira Mariya bavuga gute kubwo bari bwe bukabije tugirira impuwe kandi zigere n'isi yose navaga nti nyuma y'urabukwe benshi bajye bavuga bati amafaranga avaye uko bivuga bamwe nibwo batangiye gukanguka ngo bari abakecuru kubabona se ndakubwiza aba busurwuno rabagore inyuma cyangwa muri bari baje kumva urubanza gusa inkuru z'ukundira mire mirankiya yongwe kwa kundi haje abantu baje kuvuga ati ngo yatwibye amafaranga bagira gute nabangaho murabangaho mukanya abantu bari guha inkuru ba pastor kuri babwira bati dore yaturiye amafaranga turiye amafaranga abanye cyo cyabaze ndakubwiza kuri 75% by'abagore kubona hanga ha bose baje gutanga ibiganiro by'amafaranga ngo bariwe akanuka ngo urakumvise ngo bariye so ikintu cyari n'iki ngiki rero Romeo cyo niteze mu rukiko nuko Salongo ari buze gutsimbarara akavuga ko ari umupfumu ibyo byarabivuga rwose avuge ko yajanze gusubiza icyo gihe yajya yesuzugura yego aravuga ko amate imana y'u Rwanda hari abayibwiraga abayibeshya ntisubize kandi nta muntu ubeshya gihanga aravuga ati ngiye ndi we rwose nikibe nka karaka bindi mwasanzwe wanje rirahemberira kora pe mbira ngo uteze hemberi igikinyomo ikimonyo kikimonyo kadusoza waburetse ari nyine uruko gatoya
embere y'ikimonyo nyine cyangwa ngo guteze embere y'inzu y'ikinyogote urumva ni kuvuga ngo rero araburana avuga ko ari umuvuzi gakondo wemewe ahubwo aravuga ati wende ubwo uriganya bw'impapuro byo bwabayemo ariko ndo muganga pe nabo ni ibyo narazwe n'amasogokuruza reka turi kwinjira muri prediction y'urubanza ahubwo dufate umwanya uhagije ukumva urubanza agiye kubona ku minsi 30 y'agateganyo ngo nifungwa nifunguro nyine birumvikana cyane hari byinshi ubwo ni byaha bigira muri bingakurikiranyweho arabiburana aratanga impamvu zikomeze zituma yaburana ari hanze kimwe no gushinja cyangwa kumumeze zikomeze zituma yaburana ari donc afunze atari hanze arimo kwidegemza none tubikurikirane tuze kuzoganiza abakurikira 3D TV Rwanda turaza tuje kubabwira amakuru yose asesuye anoze anonose tubabwira uko byagenze akantu ku kandi kuva ku mushinja cyangwa kugeza ku bamwunganira no kugeza ku mucamanza tuvuge dute amahirwe masa kuri we no ku mushinja cyangwa amahirwe masa ku mushinja cyangwa amahirwe masa kuri nde kuri Salongo naho umucamanza wabari ubundi bari uhagarariye Imana hariya murakoze mugira ijoro ryeze Muri iki kinyejana turasabwa gukoresha imbaraga nyinshi amasaha 24 iminsi 7 kuri 7 Ese uri umusportifu uri umumotari ukora muri office uri umunyonzi ndetse nakandi kazi kose ukora kirazira gucika intege ku murimo kandi Greenware Rwanda yamaze kutuzanira sana ginger ndetse na sana energy drink Ubu ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja ibi si byo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenware Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko uko ubiguze birakwinjiza muri tombori guha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe